Gira ubuntu nawe, gira ubuntu, gira ubuntu nawe, gira ubuntu, gira ubuntu. Abana beza. Ayiwe, mwashonje? Ninde ushonje agire gutya? Gira ibintu, gira ubuntu, ndakwinginze, gira ubuntu, wagira ubuntu, gira ubuntu nawe, gira ubuntu. Basore n'inkumi ku rugamba, mu ntambara y'inkundura, batera inkunga barihuta, naho nawe bafashe urugendo. Gira ubuntu nawe, gira ubuntu, gira ubuntu nawe, gira ubuntu, gira ubuntu yawe. Urabona ko mugomba kujya mukarabya abana intoki. Hari abana baza udutoki tudasa neza, kandi badushyira mu kanwa, baracyari bato, kandi niho inzoka zinyura. Dufite amazi hano rero, turabakarabya, twamara kubakarabya bakaraba mbere yo kurya, bakaraba bavuye no kuri toilette. Bamaze kubimenyera, bazi no koza amenyo, kandi rwose murabona ko bakiri uduhinja kandi bafite discipline. Murabona ko mwarimu yarabatoje, isahani iraza rwose, umwana akitonda agategereza icyo mwarimu amubwira. Ijambo ubu ni iry'abariya bakobwa kutwereka uko bigenda. Duha umugisha abana, umugisha iri funguro, twe n'abariteguye, twe natwe abagiye kurisangira, twe n'abatarifite, kandi nabo bagenere. Amen. Muryoherwe. Ariko umwana unywa amazi agira ubuzima bwiza. Amazi apfa kuba ari meza, amazi ni ubuzima. Rero mushishikarire guha abana amazi yo kunywa mu rugo. Muzi gutegura amazi se? Ntabwo bigoye. Amazi barayateka mu gasafuriya keza babanjije gutunganya, bakayatereka ahantu, yazamara guhora bakayasuka mu kajerekani kabugenewe. Umuntu udafite akajerekani k'amazi aziyandikishe hano, njye nzamushakira akajerekani k'amazi. Kaba k'amazi, ntikaba k'amata, ntikaba k'ikintu cyose, ntikaba ako kuvomesha, kaba k'amazi yo kunywa mu rugo. Murabyumva? Kandi namwe babyeyi mukeneye kunywa amazi. Ubu wababaza ngo mwanyweye litiro 1.5, ninde wambwira ko yayinyoye? Niba uzi ko utanyweye nibura litiro 1, uri mu kibazo cy'ubuzima. Ikindi, muzi ko uru rugo ni urugo rwa kinyarwanda. Tubatoza umuco, tubatoza ikinyabupfura, tubatoza indangagaciro za kinyarwanda n'iza gikristo. Ubwo harimo n'abatari abakristo, ariko twebwe ntabwo, amarembo aruguruye ku muntu wese. Uri umukristo, uri umubuda, uri nta dini ugira, ni karibu aha ngaha. Ntitugira umupaka, ariko tubatoza indangagaciro nziza kugira ngo bakure babereye u Rwanda rw'ejo hazaza. Niyo mpamvu mubona ibintu bimeze nyine nk'ikinyarwanda nyine, kugira ngo bakure babizi, babikuriremo, kuko umuco wacu si mubi, ntuzaba na mubi. Hari n'ibindi byinshi bikubiyemo. Indangagaciro za kinyarwanda zikubiye mu muco wacu ni nyinshi, icyo ni ikindi. Hanyuma rero habaho gahunda yo kwiga. Kwiga kw'abana bangana gutya ni utuntu dukeya. Ntabwo tubigisha imibare no guteranya no gukuba no gukuramo n'ibiki. Dore bari abahungu bize byinshi, ntabwo ari byo twigisha aba ngaba. Tubaha ibijyanye n'imbaraga bafite n'ubwenge bafite n'ikigero cyabo, ariko bamaze kumenya utuntu twinshi. Ndizera yuko mu mpera z'umwaka, nko kuri Noheli, nitwongera gusangira, bazaba bashobora kutumurikira ibyo biga. Rero nibataha bakagera mu rugo, ndabasaba ngo aba bana mujye mumenya ko mugomba kubabungabunga. Murabizi ko iyo dutangiye kuganira tujya dusoza, ariko reka mbakure kuri iri zuba, mbifurize kuryoherwa, mugire muryoherwe ni ukuri, kandi turabakunda n'umutima wacu wose. Gira ubuntu, ndakwinginze, gira ubuntu, wagira ubuntu, gira ubuntu nawe, gira ubuntu. giseke. Ndifuza yuko iki giseke ugenda ugeze mu rugo umaze kwihanagura icyuya, imisozi watereye, umaze kuruhuka, kumva uko uguwe neza, ugipfundure neza wiherereye. Numara kugipfundura, iyi mpano uza kureba ngo bitwikira. Kandi ndifuza ko badufata ifoto kugira ngo uko uzaza ureba iyi mpano uzayibuka muri bazi. Maze kose babwira ko mugomba kuruhuka mumaze kugipfundura. N'iryo jambo nongereyeho cy'ababyeyi dufatikanyije n'abarimu, abarezi b'abana. Abana beza. Beza cyane.